umva ukuri, inzoga zirakubaganisha. Ijambo ry'Imana ribivuga neza, kandi nta kimana yavuze kitadufitiye umumaro. Imigani 20:1. Vino ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi ushukwa nazo ntagira ubwenge. Bana b'Imana, abateze amatwi, dushaka ko mwumva iki kintu. Inzoga zirakubaganisha. Inzoga zimara ubwenge, nubwo zikundwa na benshi, ariko zirakubaganisha. Nubwo zinyobwa na benshi, ariko zitera imico mibi kandi zitera kwandavura. Ijambo ry'Imana rivuga ibyago byinshi bitabura kugera ku munywi w'inzoga. Byanditswe mu Migani igice cya 23 umurongo wa 29. Ninde ubonye ishyano? Ninde utaka? Ninde ufite intonganya? Ninde wiganyira? Ninde ufite inguma zitagira impamvu? Ninde utukuza amaso? Nabarara inkera, nabagenda bavumba inturire. Ntukarebe vino uko itukura, igihe ibirira mu gikombe ikamanuka neza, amaherezi iryana nk'inzoka igatema nk'impiri. Inzoga zirakubaganisha kandi zigatema nk'impiri. Itema amahoro mu muryango, abantu bagasigarana amahane. Itema amagara mazima mu mubiri, umuntu agasigara ari ikimuga. Inzoga itema ubutunzi, umuntu agasigara ari umutindi. Inzoga itema ubwenge, umuntu agasigara ari ntabwo akigira. Ni ikibazo gikomeye cyane. Nubwo abantu bazikunda, nubwo abantu bazicuruza, nubwo zizana inyungu nyinshi, nubwo bamwe bavuga ko ziryoha, ariko ingaruka zazo zogoje isi yose. Ngaho nawe tekereza amarira y'abagore n'abana barizwa n'ubukene, kandi ubutunzi bwakabafashije, umugabo ari nawe se w'abana yarayamariye ku mucuruzi w'inzoga. Namarira angana iki y'abagabo benshi bafite abagore b'abasinzi, kugeza ubwo bashobora kuyoberwa n'abagabo babo bavuga ko babaciye mu maso, ko batabamenya baribo bitewe no gusinda. Uko niko inzoga zikobana. Inzoga ni akaga kaje mu isi, kandi Satani uburyo ari umugome, akaba ashaka kumara ubuzima bw'abantu bose. Yateguye inzoga z'ibiciro bitandukanye bihwanye n'ubushobozi bwa buri wese. Igihe hari uwagura icupa ry'ibihumbi 50, haba hari undi wagura agacupa gato ka 200, apfa kubona yasinze. Inzoga zirakubaganisha. Umuntu wamaze kubatwa n'inzoga kandi zikaba zamugejeje habi, ubwenge bwose zabumazemo, umushinga asigarana ku isi ni umwe gusa. Wanditswe mu Migani 23 umurongo wa 35. Ukavuga uti, ubwo nuwasinze, bankubise nyamara ntacyo mbaye, bampondaguye kandi sinumvise, ndakanguka ryari ngo nongereje kuvumba. Ibyo gutekereza uko abana babaho, ibyo gutekereza ibibazo byo mu rugo, ibyo gutekereza iterambere, ibyo gutekereza gushakira umuryango we ibiwutunga, byose bivamo, agasigarana umushinga umwe wo kubaririza iyo zahiye ngo ajye kuvumba, akababazwa no kubona atinze gukanguka. Bavandimwe, niba wowe uzinywa kandi ukaba wumva ubwenge ukibufite, ni amahirwe ufite niyo yatuma wumvira ijambo. Ntugategereze kugera aho wa wundi yageze, ibyo byose bimaze kurangira. Inzoga zirakubaganisha. Mu gitabo cya Yesaya hatwereka abagushije ishyano, abazabona ishyano rikomotse ku nzoga. Ni abantu b'uburyo bugera kuri bubiri. Yesaya igice cya 5 umurongo wa 11 haranditse ngo, bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha, bakaba ari byo biririrwa, bakabirarira inkera, kugeza aho bibahindura nk'abasazi. Nta muntu n'umwe wemererwa kuzindurwa no kujya kuvumba, nta n'uwemererwa kurara inkera, nta n'uwemererwa kwiririrwa ibisindisha, kuko atari ibyo Imana yageneye abantu. 5 umurongo wa 22, bazabona ishyano abigira intwari zo kunywa inzoga, bakagira imbaraga zo guturira ibisindisha, bagatsindishiriza abakiranirwa kubw'impongano, ariko umukiranutsi bakamwima ibyo atsindiye. Hari n'ababigize umushinga wo guteranya abantu, batanabateranya bakanezezwa nuko hari abagize ibyo bapfa, kugira ngo bajye kubakiranura, babaca amande y'inzoga, babone uburyo basinda. Vino n'umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi ushukwa nazo ntagira ubwenge. Iyo ubwenge bumaze kugabanuka, umuntu ntagira isoni, yihagarika aho abonye.
iyo ubwenge bumaze kugabanuka umuntu ntamenya aho ataha, aryama aho abonye nubwo haba mu cyondo. Iyo bumaze kugabanuka umuntu avuga ibyo atarakwiriye kuvuga. Iyo bumaze kugabanuka umuntu arubahuka. Ikibabaza Imana kiyitera agahinda nicyo nshaka kubabwira. Nukubona ibyo kurya byatugeneye kugira ngo byubake ubwonko ari byo abantu bakoresha kugira ngo bonone ubwo bwonko Imana yabahaye. Ikindi kiyibabaza nukubona uburyo ababyeyi bigisha abana babo kunywa ibisindisha bakiri bato. Bamara gukura za nzoga zimaze kwigarurira ubwenge bakazananirwa kuzibakuraho, bagatangira gusarura amahwa babibye muri ubu buzima. Imana itwumvishe, inzoga zirakubaganisha, ushukwa nazo ntagira ubwenge.